yewe ewana iyi ni bitu tv nkuko tumaze iminsi tuganira rero ngira ngo muribuka ko twabwiye ko igihe cya winter kiba kimeze nabi abantu badashaka kujya hanze abantu donke bafite ukuntu bigumira mu nzu n'abajya ku kazi bagenda bitonze kubera ko iyo tugeze muri bihe bya snow biba ari ibihe by'ubukonje bwinshi cyane bikaba ari ibihe abantu benshi donke habamo n'impanuka nk'ubu ngubu ushobora kugira gutyo ukabona ndanyereye hari igihe unyerera biba bisaba kugenda witonze rimwe na rimwe bigasaba yuko wambika n'amapine ayo twita amapine ya snow ikindi nakubwira nuko nkatwe dutwara amakamyo hari igihe ugera mu masteti amasteti nka zone of Dakota n'izindi usanga abatwara amakamyo babasaba kuba bafite amasheni bambika ku mapine kuko ntabwo ushobora kuhanyura bisanzwe gusa rero ubu ngubu nyirizina snow ikaba imaze kugera hasi hano muri Dayton wayo gusa hari amasteti yandi hari amasteti yandi yagiye agwamo snow mbere even na Ohio ndatekereza za Cleveland haguyeyo gakeya cyane ariko right now muri Dayton snow iratangiye biragoye imfatiye mu nzira rwose ngenda kandi siba nyinshi cyane ku buryo kamemu ntago ari nkeya kuko uri kubona yuko ihise yiyongera cyane ariko hari igigwa nka gutya munsi umwe cyangwa ibiri kabirekeyeho ubu ngubu ndi buze kubimenya neza nanone ejo muri kubona ko ibiti byarumye ibyatsi nabyo byatangiye kuma ariko ubwo snow itangiye kugwa noneho hari buze kubaho nyine ari buze kubaho yuko noneho byose biri bwume cyane ibyatsi birengerwe n'ama snow hanyuma noneho byose ku buryo ubutakibona ubutaka ahubwo ubona snow ziba zimeze nk'amabuye hari n'igihe ukubita rwose bikaba byatobora n'ipine cyangwa se ukaba stack ntubashe kuva mu modoka ntubashe kuyikuraho iriyo yabaye nyinshi hari igihe igwa imodoka iparitse ahantu hamwe yimaze nk'icyumweru iparitse kandi snow igwa ewana bikunze kubaho cyane kabisa ntabwo rero ewana tuzabagezaho bino bihe bya snow tugende tunabereka ukuntu atari ibihe byiza cyane ariko bino bihugu nyine dutuyemo ntago ari ibihugu vraiment bigira kirima nk'iyo muri Afurika uri kubona muri Afurika burya navuga yuko akenshi twebwe tugira kirima imwe niko nabivuga navuga ko tugira kirima imwe tugira kirima itari kirima ziriya kirima twita tropicale ni kirima nziza usanga nta bihe by'ubukonje nk'ibi n'ibihe by'izuba burya hano harashyuha cyane rwose ku buryo usanga ibihe byaho bihindagurika buri kanya ubu ntibyagutangaza nka mukanya ubonye ikintu bise izuba rivuye so rero ubwo nari mfashe akavideo gatoya kugira ngo abakunzi ba B2 TV abakoze subscribe abakoze share abakoze amakomenti atandukanye tuzagenda tubagezaho utuntu tw'udushya tuba muri ibi bihugu ariko rero ndabashishikariza kudusapotinga kugira ngo natwe duterwe imbaraga nuko muturi inyuma hanyuma ubundi tugende tubashyiriraho utuntu nk'utu ngutu tubahereza utuntu tw'ubwenge ibijyanye na business ibijyanye n'imikorere ibijyanye n'ubuzima busanzwe bwa buri munsi ibijyanye n'imibereho yacu nk'abanyarwanda muri ibi bihugu dutuyemo tuzagenda tubibagezaho ahangaha muri kubona naho narahatuye muri ano mapantoma iyi ni city bita Miamisburg ifatanye na city bita Senaville
akaba ari hano muri Dayton ni nkuko wavuga wenda uri Nyamirambo Kimisagara mu Gatsata ukajya ku Muhima ni gutyo bimeze na hano rero yo tuvuze Dayton birimo utwo tugitunde tuzengurutse ubwo rero kano na akagi gatoya ariko nanone keza abantu bakunda guturamo kubera ko ari umujyi usanga mu ni centre commerciale irimo iri ku yegereye ama highway kandi kaba irimo donc ama malls irimo ibintu bitandukanye amasoko za koroga za Walmart abahatuye barahaze so rero ngayo ngoko uri kubona ko itangiye kurekera kugwa irimo iragabanya amashagaga ariko mukanya yarinyishe kabisa ni bihe by'amage byatuzi bihe by'ubukonje hano turakonja tukagera munsi ya zero cyane hirya cyane rwose all right